Yego. Bite? Ndabona bimeze neza. Muri stage byagenze gute? Byagenze neza. None nze mu rugo mwari mumeze mute? Natwe tumeze neza. Nose mama yagiye ikizami. Dadi se ari he? Agiye gutembera. Mbese ntabwo mwatetse ko nshonje? Twatetse ahubwo kandi tukareba. Yemwe mwabana bagera umukobwa wanjye umeze ute? None se kuri mu muryango bimeze bite? Umushyitsi? Hano hari umushyitsi se? Umushyitsi se yaturutse kandi twagize abashyitsi bo muri iri zuba. Yaje? Genda umubwire aze hano tubuze. Yaba we umukobwa wanjye yaje. Kesi umukobwa wanjye yaba we waje? Naje. Yaba we. Umeze neza? Umeze neza. Sitashi yagenze neza? Yagenze neza. Yaba we. Reka tugende ubimbwire neza, mbwire uko byagenze, ariko bazahita bamushakira n'akazi. Rwose tugiye guha umukire, umva, ariko ngiye guha umukire. Ko ni abatunzi. Ngo turageragiye twagende. Nimba Ahangaha nahangaha. Ariko se mugira bagomba kumuduha, mugira bagomba kumuduha ariko tugende. Iriya genge yacu wowe kwabaye mu mugeni ma. Yego. Meze neza. Ahigize arahari. Ahijya arahari. Ngiye mutwe mushaka. Kambaze mbagatera umwe mutenge kumumarira. Hano basirimu bigena baramugira. Kiye ndabona ahantu hameze neza turakumugeni ibipangu hano hose biruzuye. Uko wagira ngo ni Kigali. Ahubwo kari gutinda. Kari gutinda kandi ushaka kugira vuba twitahira. Ushaka ibintu byihuse. Urashaka no kunywa agacupa. Karangwa. Gahigi umeze neza. Hano iyo twashakaga, Amakuru y'iminsi. Amakuru y'iminsi. Neza. None se umukobwa we katagushasha agatebe ngo twicare tuganire. Umuvandimwe se. Bimeze bite se? Uyu ni wa muturanyi wawe. Uyu ni wa muturanyi wanjye. Hari ikintu cyatugenzaga rero. Cyabagenzaga. Ntabwo wakwicara se tukagira tuganire. Reka nzane agatebe mu bindi. Reka nkazane mu bindi. Ikibazo dufite. Mufite ikibazo? Dufite akabazo ariko ntabwo kabyinshi. Turagakemura tukarajya mu murenge. Ni ikintu cyoroshye cyane. Urabona umukobwa wa umuhungu wacu. Igende ryawe tubahuriye ku mugezi barahura sibyo? Wararipofotse? Yararipofotse wana bahuriye ku mugezi. Baribwirana ibintu bicamo urabyumva? Yararipofotse. Yararipofotse wana ubwo ikinyarwanda gutya kucyumva. Bahuriye ku mugezi ukuntu urumva? Upofotse. Uyu ni umunyacyaha. Ntabwo njya mbimenya. Urabona igenge ryacu ryahuriye n'umukobwa wawe ku mugezi. Barabitobora. Nuko bamaze guhura wumva ikinyarwanda pe. Yanobara y'umwana. Uyumva uri gutinda bamaze guhurira ku mugezi baribwirana barakundana muri make ikinyarwanda cyumvikana. Bahuriye ku mugezi baribwirana bamaze kwibwirana. Ubwo bamaze kwibwirana icyakurikiyeho umuhungu wacu yadutumye muri uru rugo. Yadutumye muri uru rugo cyane. Ni muri uru rugo. Twashakaga umugeni nyine. Umugeni? Umugeni. Murashaka umugeni. Kandi uwo muhungu wacu ni umuhungu rwose ameze neza yarize afite amashuri. Ahubwo wanjye se muramutsimburara? Umuhungu wacu ni gitifu hano mu murenge wacu. Ni gitifu. Umukobwa arahari rwose. Ntiwumva? Umukobwa wanjye arahari. Ndumva ibintu bibuze guhura rero. Wanjye arahari nanjye yarize. Yarize kaminuza bari muri stage. Turabibona hano ntabwo rwose. Stage y'ubuganga yegwana kabisa urumva ko nanjye nkomeye. Yego. Ahubwo rero mfite abakobwa benshi. Yego. Kereka nimba hamagara mukarebamo yenda uwo muri gushaka. Urabona ibitenge byacu ntabwo twarizanye. Reka tupange umunsi tuzagarukira turi kumwe n'G. Azese maze bigende bite. Nuko nitumara kurizana byihitiremo wanyu. Byihitiremo? Nimba ari igitifu. Yego. Ikibazo rwose ahubwo murakagira amata n'amafaranga. Noneho twebwe reka twicire ishenyi. Reka twicire ishenyi. Reka twikoma amahungu mani. Ako se Gahigi kuki ubucyanya umunyacyaro kubyumva. Reka twikoze amahungu mani. Reka tugere mu rugo. Tugere mu rugo ubwo gahunda usanga hano mu rugo iwacu. Reka twikoze mu mahomu iwacu. Ubwo gahunda ubwo tushyire nka ryari buriya. Mwebwe mwazagaruka muri weekend ariko ntago ndi kumva muri mu muvuga reka shwe. Twebwe turi kukubwira ngo nimba muri abanyamahanga niba muturutse kwa Kisekedi simbizi. Twebwe turi kukubwira ngo reka duhaguruke dutahe. Tugere murahagurutse. Reka tugende. Okay ngaho ubwo muri weekend izakurikiriye tuzaba turi kumwe n'iniga yacu. Ntabwo turenze irembo. Iniga, ninja. Iniga ni umuhungu wacu. Iniga. Ubwo nizaza kunigara? Oya humura bigira ikibazo. Iniga y'ubufu pe. Iniga y'iki? Ubu uri kumwe batanu. Okay reka dutahe ubwo gahunda. Ngaho reka amarenza amarembo. Ngaho mugere amahoro. Oya nta kibazo rwose wowe biri. Sawa tuzasubira. Abanyamahanga se mama we. Ntago namenya da. Abande. Bakobwa banje kesi. Ngwino hano mukobwa wanjye nimuze hano mwese muze hano mbabwire. Twaje. Nimwice ngaha. Nomera ariko. Nta nubwo tuba duherutse kuganira bagira inama mwa bakobwa mwe rero. Mutazantebya. Muri kumva? Ibintu byo kuvuga ngo bwa busore bujabirye ubusore bwo hanze mbona bugira bw'amapantaro agenda aregarega ibyo bintu simbikeneye. Ndashaka abakwe biyubashye muri kumva nkuko nanjye niyubashye muzanyubahishe mwa bana. Uzi kugenda ugasanga uzanye ikintu gikuye piriya muri matera umuntu nta sambu nta karima nta n'ipine ry'igare yigirira gusa uwo muntu koko. Ahubwo rero mwa bakobwa mwe hari abantu bavuye aha ngaha. Karangwa muramuzi? Karangwa? Karangwa se ni we? Karangwa umuturanyi wa mucuruzi hariya hepfo impande yo ku isoko. Uramuzi? Umuhungu we wize warangije muramuzi? Ntabwo mumuzi? Ntawe tuzi. Iki? Ntabwo mumuzi wa muhungu witwa Jemuka. Uwo muhungu nyine uwo Karangwa uwo ni papa w'uwo muhungu. Nyine bavuye aha ngaha ngo barashaka umukobwa umwe muri mwebwe. Rero mwa bakobwa mwitwararike. Bamushakira iki? Bashaka umukobwa umwe muri mwe. Bari nyine ngo baragira ngo tubashyingirane nyine urabona barishoboye. Barishoboye kwa Karangwa n'abakire. Kandi rwose ngiye ntabwo nshaka ko muzansebya. Uwo muhungu naramukaje mugashimana ubwo ni nimudashimana ubwo nibyo nyine. Ubwo rero bambwiye ko bazagaruka muri weekend itaha ariko uko byakagenda kose iyo weekend izajya kugera mwaramenyanye. Sawa rero ngaho nimugende musubire mu mirimo yanyu nanjye reka ndebe nanjye twambangura hano mu gikari. Amakuru y'iwanyu papa warahari twashakaga Gahigi rwose. Ya. Hano. Nahangaha mubwire ntabwo dutinda. Abasaza bahageze. None se muhise muza? Gahigi. Ko nawe kagiringa n'amafaranga rwose. Urakagira amata. Rero uko twabikubwiye. Umeze neza nta kibazo rwose. Akabari karagenda. Ibintu n'uburyohe rwose. Kabisa ndabona mukinga. Icara aho ngaho basekure ubundi dore tugende. Yihuta mu cyaro se. Aho yadushaka gutomoka. Muzanye inkwano njye nta bindi. Muzanye nk'umunani se. Twagira ngo twereke nyine uko bimeze. Tumuzanye. Ese mumuzana se? Twamuzanye rwose. Abakobwa banjye barahari rwose. Abakobwa banjye barahari ngiye kubazana. Naho nyine nk'uko yahitamo uwo ashaka. Ubwire rwose. Abakobwa banjye rwose ni abakobwa b'ibishongore bimeze nako bibikwerere. Bari hehe? Bameze neza barasobanutse. Bari hehe ko? Banyoye inka abana banjye. Banyoye inka? Basa nka se. Bahamagare turebe. Oya abana banjye ntabwo muhamagaza umuntu mujya kubirebera. Nabatoje umuco. Nta kibazo. Reka njye kubareba rwose. Rwose aha agomba kuba urabona ko ibipangu abakobwa banjye dore ngabo banyoye inka dore ni abangaba dore ni abangaba rwose mwicare bana batanadusuhuza musuhuza abakobwa cyangwa nubwo namwe musuhuza se bukwe musuhuza akira rwose meze neza abakobwa banjye ngabo rwose umuhungu wanyu ntabwo umuhungu wacu rero umuhungu wanyu se ko mbona konje musore harya ngo ni igitifu umuhungu wacu rero tubwire kigwari haguruka arakonje kabisa haguruka ereko wakunze haguruka tubwire umukobwa urakunda muri aba ngaba kubona ntawe urimo ntawe urimo mbese ntabwo batubwiye ko ari ahara ntabwo ari hano ushaka uwuhe bahigi harimo uwize mwitegereze abakobwa tumuzi rwose ntabwo tumuzi muri aba ngaba abana banjye barize baraminuje barize bafite amashuri angana barasaba kugutana yarenze ibuye barize abana banjye umupeti nk'uko umwanya w'umugitifu ntabwo barize nubwo mutangiye kunsuzuma utagutenguha rwose utabyumva nabi ntabwo ari ukugusuzuma mutangiye kunsuzugura ntabwo tubanza mu rugo gusugura umuntu w'umuyobozi aba ashaka umudamu wize agasa agasuzuguro mu rugo rwanjye koko rwose ntabwo abasaza nari nzi ko muri imfura none nta bupfura bwanyu ahubwo abo basare babazanye mubahamagare babasubize iyo babajyanye kuko ndumva ibintu mutangiye kuvuga ndahuye n'ikinyarwanda twavuga abasaza nabo bazajya ahandi ndabona muri gutinda hano muri kuvuga ntabwo muhura abasaza baranenguka tuba ngo ni kwa Gahigi none kwa Gahigi twahageze maze ko atitwa Gahigi nta n'undi Gahigi sha muransuzuguye njyewe Gahigi munsuzugure gusa amafaranga nahize kiriya kigabo ntibishoboka rwose umuhungu wacu ukagenda uzabona mujye kucyigisha kisubireho oya umuhungu wacu aracyari umwana mubi oya muze.